barenganura barenganijwe ari w'abantu bashyira mu gaciro bahora baharanira amahoro mukomere na kaminuza mwagezemo n'amafaranga mwigirira n'amarisira bakeneye murakabyara mwororoke dutera mu Radio Urumuri nabwira mu kanya ko tugiye gutangira nyine kuganira ku ngingo yerekeranye n'uburyo Radio Urumuri yiyemeje kuzajya nyine itunga urumuri ahantu hose hari umwijima ahantu hose byanavuga mu kanya nti akaje kazagerwaho n'urumuri nyine niyo nyine bereye kugira ngo dufashe abantu gutekereza muri make tugiye gufasha abantu gutekereza ibigano nk'ibi ngibi dukora ntago tuba tugamije gukora ibintu bya propaganda se cyangwa se kugerageza gutukana no kugira gutoya Radio Urumuri yemeje kujya ikangurira abantu gutekereza ni ikintu gikomeye cyane ko turakibuze abantu muri rusange ngo tuzi ikintu cyo gutekereza nuvuga kubona ikintu aho kugira ngo uhite ukimira bunguri yawe tugenda ukurikire butama ukabanza gutisha ukabanza ukicara hasi ugatekereza nibi turimo tubabwira Celestine yemo yicaye hano kuri mikoro avuga ibigambo byinshi cyane anahuzagurika avuga cyane ahuragura ibigambo iyo umaze kumutega amatwi ye uratekereza ikintu gikomeye cyane tuzababwira kenshi zasubiramo kenshi kuko tugira ngo tubahingemo igitekerezo kugira ngo mumenye gutekereza ni cogito ergo sum nuvuga niba udatekereza ntabwo uriho ntabwo uri umuntu udatekereza ntabwo ari umuntu wese avuga gukurikira gusa baravuze ngo byo kwica abantu bivuze ngo byo kwiba baravuze ngo abantu ni inyenzi byo kwica atanga baravuga n'ibitera hamwe ntukavuga nabyo yego ntukavuga n'ibitera hamwe banyarwanda muteze amatwi rwose niba udatekereza ujye umenya kutariho tu n'existe pas niba utekereza ntabwo niba utekereza ndavuga ko kenshi cyane ikintu cyitwa gutekereza akaba nyine mu byo kugira ngo dutekereze hari abantu biyemeje kuzajya babaha ibitekerezo bakabereka icyerekezo noneho namwe mukabitekerezaho mukareba mwabikurikira mutabikurikira kuko ni ikintu gikomeye cyane aba bantu twita abanyarumuri baragira bati nyamara mwabantu ibintu dufite iwacu byitwa ngo ubutegetsi si ibyacu pe bita ngo ni constitution tegeko nshinga ibintu bita ngo ubucamanza ngo n'ubutabera ngo ni politike ngo ni deputy ngo n'aba politike ngo ni iki ngo ni mitingi ngo ni ibi nyamara si ibyacu mwabantu mushatse mwareba ukuntu kandi ngira bagwire ko iki gitekerezo abantu abanyamuri bagize ntago ari bagifite bonyine hari rero n'abanyafurika batangiye guca akenge batangiye gutekereza ukavuga ati nyamara ariko twaje byo kuza muri muri perezida kandi twazaniwe n'abantu bo hanze kandi mbere ko batwatwite muri twiyoborewe wenda bubi twatunganya kurushaho cyangwa se n'ubwo gututse hano tukareba ko tugira ikintu tukuramo cyatugira akamaro katuma twumva tuyobowe neza kurushaho ariko gufata ibibazo tukagera niba muzanye mu mategeko nshinga y'ibihugu byinshi cyane baragenda bagacapurura amategeko nshinga y'ibindi bihugu bakaza bakavana amazina y'igihugu cyangwa ibihugu bazenye u Rwanda Senegal South Africa byose ugasanga bacapuruye aho kugira ngo ushake itegeko nshinga rihuje cyangwa n'icyo kurura ryiterega ikiri kintu cyabahuza kugira ngo murebe uburyo muyobora igihugu cyanyu ku buryo bw'umwimerere wanyu ikintu gikomeye cyane iyo gikunda abashinwa bayobowe ntabwo abashinwa bitaye kugerekeye abanyamurenge babwira ngo muyobore gutya ngo demokarasi imeze gutya no abashinwa bafite demokarasi yabo imeze gutya kandi nagaboje kuba bagiye gusimbura abanyamerika mu byerekeye no kubisi ikomeye kino kintu kitwa demokarasi murabona ko kirimo gisaza hano mu burafu nyine aho cyavukiye kirimo kirasaza kirimo kiragenda kigira ibibazo kigaragaza ibibazo byacyo reka rero no gutsinda amakorosi kuko yo nangiye kuvuga ibintu nanjye natakarwa singaruke kandi ku ngingo yerekeranye no kugira ngo abanyarwanda bishyirireho ubutegetsi bwabo twari twavuze ibyari byabanjije ariko ubu ngubu ingingo tugiye kwibanaho muri kano kanya ni ingingo yerekeranye
n'ikintu cyitwa njye nabyise ubutungane, aho nabyita ubutabera, byitwa ubucamanza, mu gitwa umushaka, njye numva ijambo ryitwa ubutungane ry'ikirundi aribyo bisobanura neza ibintu bitunganye nyine, biciye ku murongo, bitagizo bibera, bitagizo bibanga, bitagizo bibugamiyeho. Ni ikintu gikomeye cyane rero. Reka rero ntatinze rwose muri studio umwe mu batumirwa bacu bamaze kuhagera, none utangire tuganire kuri iyi ngingo ikomeye cyane yerekeranye n'uburyo u Rwanda rwashya abanyarwanda twari gutekereza tugashyiraho ubutungane cyangwa se ubutabera, muhitemo mutekereze, muhitemo iyo mushaka ubutabera ariko bwacu nk'abanyarwanda. Ntaho tutangiranye rero muri kano kanya ni Bwana Aloys Musomesha, twari duherukanye. Bwana Aloys Musomesha, murakomeye? Ntabwo twari duherukanye. Mwagize Pasika nziza? Murakomeye cyane Celestine, ndabasuhuza rwose, mwagize Pasika nziza. Muranyumva neza? Turakumva neza rwose cyane, nta kibazo rwose, natubona kureba neza rwose, meze neza. Okay, ndagusuhuza rero cyane kandi ndasuhuza namwe mwese muduteze amatwi muratureba, kandi nongeye kubifuriza amahoro. Nasagaraye rwose umugani w'abarundi, amahoro rwose. Nuko rero nagiye mvuga mu kanya rero n'ibyerekeye rwose n'ingingo turi bwanire uyu munsi, ndagira ngo nkureke ngo nguruhare rwa rwose nguhere ugari, kuko ubushize twatugiye kwiganiraho ariko umwanya tubana mugufiya, twagize nyine ngo twatangiriyeho mbere tubana ndende kuko twayiteguye bituma inge twisubika. Ngo rero umunsi n'uyu nguyu ihuriro n'ihuro, ndagira ngo rwose mbuhe umwanya usesuye, hanyuma utugezeho iyi ngingo yerekeranye n'ukuntu abanyarwanda bagombye kureba ikintu cyitwa ubutabera bwabo bitekereje. Rwose ijambo ni ryawe. Urakoze cyane ku ijambo, nagira ngo nimutse gatoya ariko nawe wabyibukije kandi wisasiye neza. Ndibutsa mu masegonda make nyine uko ibiganiro twagiye tubikurikirana, ngiye twabitangiye n'icyo dushaka kugeraho. Twabitangiye rwose muri gahunda twita ko ari ugushaka uburyo urumuri rwo kurema inzego z'ubuyobozi n'ubutegetsi twishyiriyeho abanyarwanda. Ni ibiganiro twatangiye mu kwezi kwa kabiri ku itariki ya mbere, dukora ikiganiro cya mbere cy'intangiriro, dusasira ibiganiro bizakurikiraho. Dukora ikindi kiganiro ku itariki ya 22 z'ukwa kabiri umwaka, igice cya kabiri. Noneho tuvuga nyine dutangira cyane tuvuga anga. Ndibutse ko muri iyi gahunda ya mbere, igice cya mbere cya gahunda ya mbere ari ukwerekana impamvu tuvuga ko izo nzego z'ubuyobozi dufite ubu ngubu za repubulika zikwiye guhinduka mu mizi yazo, kugira ngo abanyarwanda twishyirireho inzego z'ubuyobozi n'ubutegetsi gakondo z'abanyarwanda twitekerereje, nk'uko Celestine yayivuze, zibivuye mu bitekerezo byacu, atari ukuvuga ngo ni ibitekerezo twazaniwe n'abakoloni badusigiye n'uburyo bwo kuyobora igihugu uko abakoloni babidusigiye. Mu gice cya gatatu rero twavuze ku itariki ya 5 na 15 z'ukwa gatatu, twatangiye ubutabera, twatangiye ku nzego z'ubutabera, twerekana inenge zabwo, tuvuga ko no muri iki gihe tugezemo hari abanyarwanda basigaye batihakana gusa abacamanza iyo bagiye kuburana, ahubwo banihakana n'inzego z'ubucamanza ubwazo. Icyo gihe rero turabona ko ibintu bikomeye. None twasobanuye ko ibyo bintu bigaragaza neza ko ubucamanza abanyarwanda benshi batazishimiye, kubera ko bigaragara neza ko hari bamwe basigaye bananga kuburanira mu gihugu cyababyaye, mu gihugu bari mu gihugu hagati. Aho ngaho icyo ni ikimenyetso rwose simusiga kigaragaza ko inzego z'ubucamanza z'u Rwanda zirwaye. Ubu ngubu gusa byagiye bikurira muri repubulika, twibwira ko repubulika izagorora ibintu neza bikabajyana mu buryo, ariko byaranze. Niyo mpamvu rero twakomeje kuri iyo ngingo y'ubutabera, cyane uyu munsi mu gice y'ubutabera, kubera ko twasanze ubushize tutabirangije neza, tutavuze inenge zayo. Ahangaha ndibutsa abantu dukurikiye mwumve neza ko tutanenga gusa, hari igihe tuzageraho dushaka kwerekana impamvu zituma kuvuga ko izo nzego zigomba guhinduka. Nyuma tuzakurikizaho mu gice cya kabiri cy'iyi gahunda, tumara kwerekana ibyo tunenga repubulika, inzego za repubulika uko zimeze uku nguku twazaniwe n'abanyamahanga. Nyuma tuzerekana ibyiza byaba birimo, tugiye tubishakamo, ariko dushakamo n'ibyiza byo muri gakondo y'abanyarwanda. Turebe noneho indi system politiki nshyashya, ni ukuvuga izindi nzego z'ubuyobozi
n'ubuyobozi n'ubutegetsi bwa gakondo twebwe abanyarwanda bwavuye mu bitekerezo byacu twakwishyiriraho. Ntabwo tuzahagarara, ntabwo tuzanenga gusa, ntituzavuga kunenga gusa, ariko nyuma hari igihe tuzagera turebemo noneho ibyashobora kuba byaba ari byiza, byaba birimo twagumana, cyangwa se n'ibyaba byaba n'ibyiza byo muri bwa bwami twavanyeho muri gihe twashyiragaho repubulika, tukareba no muri gakondo mu gihe tugezemo mu muco wacu w'abanyarwanda, tukareba inzego twakwishyirira. Icyo gihe rero ntabwo turakigeramo. Muri uyu munsi rero turakomeza nk'uko nari maze kubivuga, turakomeza muri ya ngingo y'ubucamanza n'ubutabera abenshi bita nyine ubu ngubu rwose basigaye babyita ko ari ubutareba. Murabyumva ko hari ahantu bigeze, aho bigezeho abantu bavuga ko ubucamanza mu Rwanda bwahindutse ubutareba. Murumva ko abantu batagiye kwiheba, barihebye. Abantu benshi barihebye batacyumva neza, batakizera inzego z'ubutabera. Urumva ko aho bigeze, ku buryo ahubwo nk'uko Celestin amaze kubivuga ati ahubwo twagumye no kubyita ukundi, tukavuga tuti ni ubutungane. Hari n'abandi bavuga bati nka mugenzi wanjye Munyabagishaka akavuga ati ahubwo ni ubunyakuri, bwa ubunyakuri bwo bwiza. Numva ko ibitekerezo biri kuza, ndabona ko turi mu nzira nziza, kuko usanga ntabwo ari twenyine ngubu tuvuga kuri ibi biganiro, ko hari n'ibindi biganiro hari n'ikiganiro mperutse kujyamo ahandi, ariko nabyo bavuga bati dukwiye gushaka, nko mu kiganiro mperutse kujyamo ahandi ku yindi radiyo, bavuga bati twagombye gushaka ubutabera bwunga. Urumva ko abantu batangiye kumva ko n'impinduka nyine, iyo mpinduka yo mu bitekerezo. Muri bya bitekerezo se niyavugaga ibitekerezo tuvuyemo, ibitekerezo bishya. Hano rero kuri iyi ngingo nyine ibyo tugiye kongera gucoca kuri iyo ngingo y'ubutabera uko mumeze ubu ngubu, turebe ibitagenda, noneho tuzoze iki gice, tuzakurikizeho ubundi, tuzakurikizeho gutatu izindi nzego z'ubutegetsi bw'igihugu, nabwo tugiye tureba inenge zifite, tuzinenge, tuzishake, tuzicukumbure, noneho nyuma tuzabereke ibyo twebwe twavuye mu bushakashatsi twakoze dutekereza ko tubona ko byashobora kubaka inzego nshya z'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'igihugu cy'u Rwanda, nk'uko byaba bituvuyemo mu muco wacu gakondo y'abanyarwanda. Urakoze rwose, ijambo niyo nakubwiye rwose, ntabwo ngutinda, singuca mu ijambo kenshi, ndakurega ujye uvuga, hanyuma nimba afite akabazo nshaka kubaza guca mu ngoza akabazo nta kibazo, ariko ijambo ni ryawe. Wakomeza kutubwira koko impamvu koko nyukuri mubona koko icyo murimo kunenga imikorere y'ubutabera cyangwa se ubutegetsi cyangwa y'ubucamanza cyangwa se iyo ubutareba, nk'uko abantu benshi bakunze kubivuga, noneho ukatubwira icyo muba muyinenga, noneho nkaza kureba nanjye niba afite ibibazo nagenda nkubaza. Komeza ijambo ni ryawe. Ingingo ya mbere y'uyu munsi cyane cyane twatekerejeho cyane n'ingingo yerekeranye n'ubwigenge bw'ubutabera mu Rwanda. Ubutabera mu Rwanda nta bwigenge bufite, ntabwo nubwo bwigeze bugira kuva muri repubulika nk'uko twabyifuzaga, nk'uko byanditse muri ya tegeko nshinga. Ntabwo twigeze ubwigenge bwuzuye bw'ubutabera kugeza ubu. Muti kubera iki? Byinshi murabizi, nuko tuzi neza ko ubutabera mu gihe bwakoreye inzego z'ubutabera zakoreye iteka mu kwaha kw'abanyepolitiki abanyepolitiki bo mu mashyaka. Kandi ubundi ubucamanza, ubutabera cyangwa ubucamanza, abacamanza bagomba, abantu bose bakora mu nzego z'ubucamanza bagomba kugira ubwigenge bwuzuye kugira ngo bashobore gukiza abo bashinzwe kurenganura, babakize abanyepolitiki bo mu mashyaka ya politiki bativanze muri uru rwego rw'ubutabera. Ni kimwe n'izindi nzego z'ubutegetsi zindi, nk'uko bavuga yuko inzego z'ubuyobozi n'ubutegetsi zigomba gutandukana. Tuzigize za nzego nkuru z'igihugu, urwego rw'ubutegetsi ni ukuvuga ubutegetsi nyubahiriza amategeko, ariyo kuva mu gifaransa pouvoir exécutif, ubutegetsi bushyiraho amategeko, nshinga amategeko, pouvoir législatif, n'ubutegetsi rero bise ngo ubutegetsi bw'ubucamanza, ariko ubundi butagombye kwitwa ko ari ubutegetsi, byagombye kwitwa ko ari ubuyobozi, kubera ko batari muri pouvoir exécutif. Aho nibwo ubutabera, izo nzego uko ari eshatu zigomba gukora mu bwigenge. Ubucamanza rero, ubucamanza cyangwa ubutabera mu Rwanda nta na rimwe bwigeze bukorera bwayoboye buri gihe n'abanyepolitiki. Kuva twatangira muri repubulika ya mbere
ubutabera bwayoborwaga n'abantu bo mu ishyaka riri mu butegetsi buri gihe ishyaka riri mu butegetsi uretse ko twanakunze no kugira ishyaka rimwe mu gihugu no kugeza ubu ngubu uretse ko twita ngo bavuga ko ari amashyaka menshi ariko bizwi neza ko yese akorera akorana na FPR Inkotanyi. Ubwo rero urumva ko niba ari mu Repubulika ya mbere ya Parmehutu ari mu Repubulika ya kabiri yayobowe na MRND ari ni Repubulika dufite ubu uyobowe na FPR Inkotanyi, ubutabera buri gihe bwagiye bufatwa n'abanyepolitiki bo mu ishyaka riri ku butegetsi. Ibyo ntabwo ariko byagombye, ibyo turabizi, ariko byaratunaniye. Kuba byaratunaniye hari impamvu, kuba atari no ko hari impamvu, iyo mpamvu niyo tugomba gushaka. Ntabwo twamara twatumaze imyaka 61 muri iyo Repubulika ngo tutaratekereza nkuko Steve gutekereza ngo twiteze tuteriko kukire muri Repubulika ya mbere byanze, iya kabiri bikanga, iya gatatu tukaba tuyifite ubwo nabwo bikatunanira biterwa ni ibyo ngene ugomba gutekereza tukavuga tuti ese ni ukubera baba president ko dukunze gukira muri politiki abantu benshi bakavuga bati ni president kanaka wayoboye Repubulika ya mbere, ni president wayoboye Repubulika ya kabiri, ni president wayoboye Repubulika ya gatatu, ugasanga politiki cyane cyane bakunda kubirebera muri iyo nguni y'abanyepolitiki y'ubyerekeranye n'ubutegetsi bw'igihugu. Nyamara murebye mu by'ukuri ntabwo ari byonyine gusa, ahubwo twagumye gushakira ahandi. Ni ukubera ko twebwe mu bushakashatsi twakoze, ni ukubera ko tubona ko bwa butegetsi uko tuyobora ubutegetsi buyobora igihugu cyacu ntabwo ari ubutegetsi bwacu nyine tukopera twarakopeye abanyamahanga nk'uko twakunze kubivuga mu bindi biganiro. Noneho tukayobora inzego tuvuye ku butabera, urebye ubutabera uko duca imanza, ubucamanza bwo mu Rwanda ntaho buhuriye n'ubucamanza cyangwa se n'ubutabera twari dufite mu gihe cy'ubwami, mu gihe cy'ubwami. Urebye nk'uko inzego za gacaca, ubucamanza za gacaca zacaga imanza, twagiye tubisoma mu bitabo twebwe tudakuze cyane ariko tutabayeho mu gihe cy'ubwami, uko tubisoma mu bitabo uko byagiye byandikwa, twumva ko ubona ko bavuga ko uko za gacaca zakemuraga ibibazo abanyarwanda baga bafitanye hagati yabo bwari uburyo buganisha ku bwiyunge, cyangwa se tutavuze n'ubwiyunge mu mibanire myiza kugira ngo abanyarwanda bongere babane neza. Ibyo rero twarabibuze rwose, kubera ko ubucamanza uko bumeze ubu ngubu bwagombye kwigenga, buramutse bwigenga bukayoborwa n'abandi banyarwanda n'abandi batari mu mashyaka ya politiki y'ubutegetsi bw'igihugu, ariko bari nko mu muryango gakondo wa societe civile. Ibyo tuzabivugaho mu gihe byo gutanga umuti ibyo bibazo niho bwakwigenga bwava muri y'amaboko y'abanyepolitiki, noneho bukigenga byuzuye, noneho abacamanza bakaba bakora mu bwigenge, hakabaho n'izindi nzego zunganira abacamanza, arizo nyine tuzavuga mu gihe tuzashaka umuti w'ibisubizo. Ariko aha ngaha nabankomoje nko kubyerekeranye no abantu bafasha abantu kwiyunga, abantu bafasha abahuza bafasha abanyarwanda, abantu baba bafitanye ibibazo byo mu butabera, kugira ngo izo nzego zo guhuza aba bantu no kubafasha kwiyunga zunganire babacamanza. Ibyo rero tuzabisobanura mu bindi biganiro. Ariko aha ngaha ni ikigaragara neza ko niba ubu bwigenge budahari, abanyarwanda bagombye gutekereza uburyo duhindura iyo system politique, iyo miyoborere n'imitegekere y'igihugu. Ntabwo ari ubucamanza gusa, ntabwo byahinduka bwonyine. Hanga mushobora kumubwira muti reka se duhindiye bwa butabera zanze gutucamanza tukazihindura, wenda tuvuge tukazivugurura ubu ngubu, ibi kibazo nticyakemuka. Ntabwo cyakemuka kubera ko zanze gutucamanza uko ziriho hari amategeko azishyiraho. Ayo mategeko nayo agomba guhindurwa. Niba amategeko agomba guhindurwa n'abandi, agomba guhindurwa n'abantu nabo bahindutse. Ni ukuvuga babanyepolitiki nabo bahindura amategeko, bahindura amategeko nabo bagomba guhindura, bagahindura imyumvire, bagomba ko amategeko yagombye kujyaho agomba kuba ari amategeko ya gakondo y'abanyarwanda, avuye mu muco gakondo w'abanyarwanda. Aho ngaho ku buryo abanyarwanda twese ayo mategeko twaba tuyumva. Nk'ubu ngubu tuzi ko amategeko nk'amategeko ko turi kuvuga ku bucamanza, amategeko akoreshwa mu bucamanza abanyarwanda bayazi ni bake cyane. Kandi hari amategeko y'ibanze, ari n'amategeko y'ibanze, aha ngaha natanga nk'urugero kugira ngo byumvikane neza, aho nza no kubitindaho wenda mu
mu kanya ni kubyerekeye n'ibintu byerekeye n'ibihano byo gufunga igihano cyo gufunga mu bucamanza cyane cyo gufunga nk'ubuye turebye rwose kubyerekeranye n'igihano cyo gufunga amategeko yo gufata no gufunga abanyarwanda ntabwo bayazi, ntibazi uburenganzira bwabo, ntibazi ababuzi ni bake, barahari ariko ni bake. Iyo urebye nk'abantu bafunze mu magereza y'abanyarwanda bafunze mu buryo bunyuranye n'amategeko yashyizweho n'abategetsi nabuze mvuga nagamumuntu, amagereza tuzi neza ko yuzuye birenze uko ubushobozi leta ifite bwo gufata neza abagororwa. Ibyo ngibyo biraza, ariko urumva ko nta abanyarwanda bagombye kwitekerezaho tukavuga tutese ibintu bizaguma byari. Enda nyuma intambara na jenoside bikirangira kugeza mu myaka 5-10 ya mbere mwabonaga twavuga tuti nukubera nta bacamanza bifite ni nukubera jenoside, ariko ndibutsa ko yewe na mbere ya jenoside na mbere ya 1990 na mbere y'intambara, ariko icyo kibazo cyari gihari kubera ko nzi ko nagikozeho, asangaga hari abantu benshi buryo amagereza yabaga arimo abantu batagombye kubamo kubera ko bafungirwa gusa, kandi banajyamo bagafunga, ukuvuga ko ni bose, ariko hari benshi bafungirwa gusa kandi bagafungwa mu buryo bunyuranyije y'amategeko, mu gihe y'amategeko abafunga ateganya uburyo bagomba gufungwa ariko ntakurikize. Ugasanga abantu bararengana ntibabone aho barega, ntibabone uwo baregera, kubera ko babandi bari muri za nzego navuze bakorana cyane n'inzego z'ubutegetsi bw'igihugu, bakaba bwabucamanza nyine ntibushobore kwigenga. Ni kubera ko butigenga rero babaturanye nabo bafunze mu buryo bunyuranyije n'amategeko ntibashobore kurenganurwa uko bikwiye. Ugasanga niho usanga amagereza yuzura akuzura na mbere ya 1990 na 1990, ariko noneho nyuma ya 1994 kubera jenoside n'intambara byabaye agahomamunwa, noneho n'abandi bantu nabo babyuririraho kugira ngo bafungire abantu busa, noneho amagereza arenze ku buryo usanga muri rusange uretse n'ibyaha byerekeranye na jenoside n'ibindi byaha bisanzwe usanga abantu bamwe bafungwa batagombye gufungwa, bashobora gukurikiranwa bari hanze, ariko zanze kubera bwa bwigenge bw'ubucamanza badafite, ntibashobore kuba babarekura ngo baburane bari hanze amagereza kugira ngo hajye abantu bake. Icyo gihe rero urumva ko izo nzego z'ubucamanza zigombye kugira izindi bagombye kuba izindi zizunganira kugira ngo zifashe hari igihe bavuga ko akenshi bikunda kuvuga ko kubera ngo ibyaha byinshi nyamara ahubwo hari n'abandi bantu bakuba b'abanyabyaha baba bidegembya badakurikiranwa kubera nyine bwa bwigenge bw'ubutabera budahari. Ugasanga bamwe bafungirwa ubusa, abandi nabo abanyabyaha bisha abantu cyangwa se bibye basahuye imitungo y'igihugu, bidegembya mu gihugu badakurikiranwa kubera ko nyine nibo bari muri bwa butegetsi nyubahiriza amategeko, ntawo bakurikiranaho, ntawo bwa bucamanza budashobora kubakurikirana kubera ko butigenga. Naho ngaho rero byerekana, niho mvugira cyane kubyerekeye ubwigenge bw'ubutabera tugura cyane, aricyo kintu cy'ingenzi kugira ngo tugomba abantu kwitekerezaho, abanyarwanda tugomba kwitekerezaho kugira ngo tuvugurure izo nzego z'ubutabera n'inzego z'ubutegetsi muri rusange, noneho tukazashaka inzego nshya zashobora kuba zigenga, zakurikirana umuntu wese igihe cyose n'aho ariho hose. Ahangaha niho nicyo navuga cyane kuri iyi ngingo. Ariko ahangaha uko tumaze kuvuga taratenda intambwe, nagira ngo tuzi nka tubiri kandi babaye gukomoza ku buryo ubutabera cyangwa se guca imanza cyangwa se gukiranura abantu, rero ko banabyitaga gukiranura abantu, byo bari abantu byo gukiranura bari abantu rwose, hari ubwo buryo ndetse hari n'ubwo rwose wagendaga wasanga mu by'ukuri abaga ari abategetsi ari nabo mu by'ukuri babaga ari n'abacamanza, yasangaga umwami niwe wabaga ari umucamanza wa nyuma, gafite uburenganzira afite ubasha gusesuye yakwica akanagukize cyangwa akagira gute, ku buryo afite ububasha bwo gukiza no gutanga ugapfa. Ariko no hasi umutware, umwami bambe umutware wo hasi uko bagenda na shefu nabo bagafite uburenganzira bwo kurenganura abantu, bwo gukiza abantu, bwo gucira abantu imanza muri makeya.
ndetse ariko bikaba byatangiriye hasi noneho byahakana naho ikibazo kero gishingire hasi byerekeranye n'inkiko n'inkiko muri gacaca mu by'ukuri ibyitwa inkiko byaje ubundi yabwo ari gacaca abantu muri gacaca noneho bagacacagura amagambo bikarangira kandi hakavamo ukuri ikintu cyane gikomeye ukuri umuntu warenganyuje indi akamenyekana akamenya uwo ari we yarangiza ntibajye kuvuga ngo bagiye kumuca umutwe bagiye kumujya gutereka da bakamuca ikiru cyangwa se bakamukubita ikiru cyangwa se bakamuca inzoga yo kwiyunga bakiyunga agasemba bakiyunga ibintu bikarangira ikibazo kikarangira aho ngaho waba ari ugize nabi cyane ugize ugatembera ukajya imbere mu nzego ukunguruza mu nzego ariko n'ibyo gacaca ifite agaciro gakomeye cyane cyashobora gukemura ibibazo bikomeye nanako ibikomeza by'ibanze abaturage bahura nabyo buri munsi ariko iyo turebe ukuntu ubu zakoreshejwe mu Rwanda ziri mu cyaha gikomeye cyane kitwa jenoside cyaha gikomeye cyane mu gihugu cya ndengakamere cyaha ubundi cyagombye gushyirwaho inkiko zihariye muzi kwa onarurwa yagombye gushyirwaho urukiko rwihariye rwa Arusha ni inkiko za Arusha za turazize za Yugoslavia inkiko za Yugoslavia ni inkiko zagiye zishyirwaho zihariye kubera ko kuko ibyaha biremereye cyane ariko iyo urebye ukuntu gacaca yakoreshejwe mu Rwanda zakoze mu Rwanda ubona ahubwo se n'ubundi tushatse imitekerezo n'ubundi bikabona ko byakoze aho twatugiye ese cyane ikibazo cya mbere ese ubundi ubona gacaca zarakoze uwo murimo mu by'ukuri cyangwa zakoze ku bundi buryo urakoze cyane Celestine hari ijambo ukoresheje ryiza cyane twibagiwe rwose gukiranura turi gukiranira urumva ko nk'iryo jambo urumva ni ijambo ryo mu Kinyarwanda by'umwimerere w'Ikinyarwanda muri gukiranura ntabwo usanga nko mu bucamanza buriho ubu ngubu dufite iryo jambo rikoreshwa reka tugiye kubakiranura gukiranura umva ko harimo gukiranura umva ko kujya gukiza abantu reka tujye kubakiza tubakize urumva ko harimo ikintu cyo kugira ngo ujye kubakiza ariko rwose ushaka kugira ngo aba bantu nibamara kubakiza bongere basubire babane ntabwo iryo jambo rikunda gukoreshwa mu bucamanza gukiranura urumva ko ni nk'ijambo gakondo rwose ryo mu Kinyarwanda rwose cya gakondo cyangwa ijambo bakoresheje guca abantu bamucaga ikiru bakamuca ikiru naho ngaha ni igihano no gufunga ni bimwe navuga bavuga ngo umuntu kugira ngo anuza ukamufunga akazumva kugira ngo yumva ko ntabwo ari kimwe uburyo bahanaga icyo gihe sino guhana ahubwo sinzi n'iryo jambo ariko kumva ko arimo gukiranura arimo gukiza abantu gukiranura arimo gukiza ibyo wavuze byo gukoresha ukuri bashakaga ukuri ariko ugereranyije n'ubucamanza dufite twagize muri repubulika mu nzego nyine za repubulika usanga nyine ahubwo ukuri gushakirwa hakurikijwe amategeko hakurikije amategeko ugasanga noneho baburanye uko ari babiri baburana nk'uko bava mu kirango y'abantu baburana umwe ngo abagize nkana bakavuga baburana buri wese avuga ko afite ukuri kuri noneho imanza zikazarangira zigira n'inkiko zose mukazarangiza wese agitsimbaraye abantu badakijijwe kwa kundi bavugaga gukiranura badakiranure neza ngo bashobore kongera kubana cyangwa ugasanga araho usanga ahubwo bita gukwaha ijemo bikarangira kuri kuhaguye ahubwo ugasanga wari ufite ukuri aratsinzwe noneho ubwo wabeshyaga agahuguza bigafata rwose rwose ni ibintu n'ingene rwose ibyo ntabwo rwose iyo urebye ukuntu za zikora nyine zakoze mu nkiko z'ubucamanza mu Rwanda ugasanga abantu bakarenganira nta kuri ntabwo tuvuga ko ari inkiko imanza zose z'abamo ruswa oya ariko twose ariko ibyo ngibyo turabizi ko biriho kandi byabayeho kuva kera ugasanga kwa kuri rwose kurapfukiranywe kurarenganye cyane kwa kuri kurarenganye wambazaga rero ku byerekeye na za gacaca ku nkiko gacaca ubutese yone tuvuge nka ziriya zabayeho mu Rwanda nyine muri iki gihe cya nyuma ya jenoside imanza zaciye ntabwo ari gacaca nyine ntabwo ari kimwe na gacaca za kera nk'uko twagiye tubyiga nk'izo twavugaga nk'uko zakiraniraga abantu ziriya zari gacaca nyine zari inkiko nk'izindi ni inkiko zindi aho zari zifite n'akarusho zari inkiko
niko wabivuze inkiko zihariye nazo zari zihariye kubera ko zari zihariye ku byaha by'itsembabwoko byakorewe abatutsi gusa izo nkiko nta kindi gacaca zari zishinzwe gusa kuburanisha ibyaha by'itsembabwoko byakorewe abatutsi gusa umva ko n'inkiko zihariye niyo mpamvu izo nkiko zageze aho zikarangira zikavaho kubera ko nyine ntabwo zaburanishaga ibindi byaha umva ko imyanya zihariye rero kandi zikaba tuzi ko izo nkiko nazo nyine nk'uko nabivuze ngitangira ariko ntabwo nazivuze ariko navuze muri rusange ariko izo zerekeranye n'ibyaha bya jenoside zo ni inkiko rwose politiki inkiko politiki ntabwo wavuga ngo ni inkiko zigenga ngo gacaca ngo zarigengaga no ni gacaca zarishyizweho n'ishyaka rya FPR ifite ubutegetsi ni inkiko politiki zaburanishaga n'ibyaha politiki ntabwo ari inkiko za gacaca nk'uko babivuga nk'inkiko za gacaca za kera inkiko za gacaca za kera zarebaga amakimbirane ari hagati y'abantu bakoranye bahemukiranye byose bigakemurwa muri gacaca ntaho rero ntaho bidahuri n'izina gusa byafashwe muri gacaca ikiza cyazibayemo kandi nyine kijya gusa n'inkiko za gacaca za kera mu gihe cy'ubwami nuko koko ni inkiko zabaga zikemurwa na rubanda rubanda ntabwo ari abakuvuga ngo ni abantu bagombye kuba bo mu nzego z'ubucamanza dusanzwe tuzi ni abaturage ku mirenge abaturage bakaba bazi umuntu ibyaha uko yabikoze bakaba bahari bakumva ibyaha bakumva ababuranyi bakabatega amatwi bakabumva rwose icyo kintu cyari cyiza kuko cyari cyiza kubera ko ni imanza zaberaga hose zikajya aho byaha byakorewe inkiko zakoreraga hose aho ibyaha byakorewe ugasanga ukuri koko gushobora ariko siko byagenze ku manza ku nkiko zose ariko hari aho ukuri kwajyaga kugaragara ariko hari n'ahandi ukuri kwakoreshwaga nabi noneho ugasanga ukuri guhindutse ibinyoma aho ngaho ibyo nyine niho byeragaragaraga ni bwa bwigenge bw'ubutabera navuze budahari butigeze bubaho no kuva na mbere ari imanza z'agacaca za nyuma ya 1994 ari n'inkiko za mbere n'agacaca zo mu ishyaka zashyizweho n'ishyaka rya FPR niko kuri nyine usanga twabuze muri izo nkiko mu by'ukuri kereka imanza nkeya ariko izindi nyinshi zakundaga kubamo zabayemo ibinyoma abantu benshi babishira abandi ariko hari abandi bakoze ibyaha banabyemeraga kandi badashyizwe n'agahato ibyo rwose icyo tubivuga ntabwo abantu bose barenganye muri za gacaca hari abarenganuwe kandi hari n'abemeye ibyaha barabikoze koko ariko hari n'abandi bahatiraga kwemera ibyaha cyangwa se batakoze cyangwa se abandi nabo bakabyemera batarabikoze kugira ngo barekurwe nabyo nyine bya bindi by'inenge za butabera muri rusange usanga nyine nka biriya bashyiragaho byabayeho byo kuvuga ngo nibemera icyaha urava muri gereza turakurikura ugasanga bamwe bemera ibyaha batakoze ibyo ni ibintu byinshi byabayeho n'amakosa abayemo muri za manza za gacaca ni menshi cyane yabayeho niyo mpamvu tugomba gutekereza noneho rero tugatekereza noneho ziriya gacaca zabayeho zagombye kudusigira isomo abanyarwanda tukavuga tutese noneho twareba ubundi buryo ni ubuhe twashyiraho ko tubona aho gacaca rwose zitakemuye ibibazo ko byagomba gukemurwa neza kuko noneho byagenda gute noneho gacaca izindi gacaca twashyiraho zaba ziteye gutya ubundi buryo bwo guca imanza bwacu twabushyiraho dute aho rero niho tugomba gutekereza nagira ngo maze mbere ko nkure gukomeza igitekerezo cyawe ni waruvuze ibyerekeranye n'uburyo ubutegetsi bwivanga mu butabera bwivanga mu bucamanza ugasanga ndetse muri kino gihe rwose nk'abacamanza baba barakoze mu Rwanda bahunze baje hanze batikiri mu Rwanda bakubwira rwose bagatanga ubuhamya ngo bati twebwe twabaga turi mu guca urubanza ugasanga abaduhamagaye bati uyu muntu mugire gutya bakamuha amabwiriza cyangwa se ugasanga kubera ko hari umuntu nk'urubanza tubavuga muri ino minsi rugusoza cyane n'uruza rwa Rusesabagina basanga bararusubitse kubera ko bategereje amabwiriza mashya bari buhabwe mu nzego zo hejuru ko babyita ibintu biturika ibukuru waravuze uti hari ukuntu usanga nyine ibyo bintu by'ubutegetsi nyine ngo byo bategetse kugenda bukivanga
bukivanga mu butabera cyangwa mu bucamanza ari ibintu bikomeye. Ese murumva ubundi hari ukundi byagenda ko urugero ufatikanya hano mu Bufaransa twabonye ukuntu ejo bundi ankete yabaye ku byerekeye indege Habyarimana ihanurwa, hari ankete ifite ibimenyetso bimeze gute, ariko byarangiye yego si ubutabera twumvikana ibintu nakoze ibiganiro cyane dusobanura kiriya kintu ko mu by'ukuri kiriya kirego cy'indege Habyarimana ntabwo kigeze kigera imbere y'urukiko afite, cyari kiri muri instruction bako barimo bati turebe niba kino kintu gifite ishingiro. Procureur we niyo yivugiye ati ndabona wa wundi urimo gushukanya ko yini perezida ngo ashaka uburyo yashaka bizatuma ajya kurega, kandi twite ko procureur mu by'ukuri abarimo akora mu mwanya wa leta, mu by'ukuri ari ku ruhande rwa executive byaraga ari mu judiciaire. Mu by'ukuri yavuze ati ngewe ndabona nkuko bambwiye ngo njye kora nkete, ndabona nta bimenyetso mfite nzaheraho njya kurega aba bantu barimo kurega muri ya ndege akabana, ariko bigaragara ukuntu abantu twabonye birangiye nyine icyo kintu gipfukiranywe, ariko twese tuzi ko tutabyirengagije, tuzi ko harimo uburemere bwa politike bubiri inyuma, harimo inyungu zikomeye cyane za politike zibiri inyuma, ku buryo icyo kibazo kirarangiye kuri gupfukiranywe pe. Rwose nta mugabo navuga ntafite ubwo kwibeshya ko birangiye kuri ku ndege Habyarimana gupfukiranywe birangiye rwose bizimiyemo neza ku kibazo cyari cyatewe. Ese hari ukuri kubyagenda ku buryo ubwo butegetsi kandi bwo bugenga ibintu byose bigenda, ntago n'ubundi kubezagenda kose n'ubundi se buzagira muri Kinyarwanda azagira influence, nukuvuga buzaza kwivanga mu byerekeye yuko butungane bushaka gushyira mu mba bwazajyaho. urakoze aho ngaho uvuze hari bibiri nabivugaho ko izo manza uvuze, izo manza zose uvuze ni imanza nyine ubwazo politiki, imanza ubwazo politiki. Ubundi hari izindi manza zisanzwe zitari imanza politiki nk'imanza z'abaturage bisanzwe, abantu bagiye kwiba ibitoki kwa kanaka, ntabwo ari imanza politiki. Aho ngaho ugiye ufashe uruhande rumwe rwerekeye imanza politiki, izo zose ni imanza politiki. Yari imanza politiki, imanza politiki ubwabyo ni ijambo rirayivuga, ntabwo wumva ko politiki niyo iyo izo manza nk'urubanza rwa Rusesabagina ni urubanza politiki. Urubanza politiki ntabwo ari urubanza rusanzwe, ntabwo ari urubanza zivuga ngo ni urubanza rusanzwe rwakomeye nk'uko babivuga mu Gifaransa, ni urubanza politiki. Urubanza rw'indege yahanuwe irimo abaperezida n'abandi banyarwanda bari mu ndege bo mu Bufaransa, ni urubanza politiki yo hejuru rwo international, urubanza politiki international. Ubwabyo rero kumva deja dufashe nk'urwo rubanza uvuze rwa tutanatindaho kubera ko nyina n'urubanza ruhanitse rwo mu Bufaransa, ndayivuga ibintu bibiri gusa, nuko ubwabyo no kugira ngo urwo rubanza rw'abanyarwanda rubanisha abanyarwanda rujye korera mu Bufaransa, ubwabyo ntabwo byumvikana. nka leta y'u Rwanda yagombye kubera iyo rubaza nayo ubwayo iza kuba ari abategetsi bumva bigenga koko kontre bigenga koko ari igihugu kigenga, bagombye kuba bararuburanishije mu gihugu. Ntabwo numva ngenda nabyumva rwose, numva impamvu barinze gutegereza ko ubutegetsi buriho bafite igihugu bafite ubucamanza, urumva ubwabyo iyo ni inenge y'ubucamanza, inzego z'ubucamanza kuki bataruburanishije mu Rwanda. Ari abanyarwanda kubera ko nyine abaregwa hamwe yonegeye nibo nyine gutegeka muri kano kanya. Ahubwo ikibazo gikomeye nuko iyo ukurikije verisiyo yabo kuki batakoza nkete kw'iyo ndege yabaye imbarutsa jenoside. Ntabwo turimo kuvuga muri kano kanya, ikindi kiganiro kiri ukwacyo, ariko nagira ngo dufate urugero rwose nibyo nyine ku ndege yaguye mu Rwanda ku butaka bw'u Rwanda, ihanurwa mu butaka bw'u Rwanda, ihanurwa ku butaka bw'u Rwanda. Abanyarwanda harimo abanyarwanda, harimo n'abanyamahanga, ariko harimo n'abanyamahanga, ariko harimo n'abanyarwanda ku butaka bw'u Rwanda. Donc u Rwanda nirwo rwagombaga kuburanisha iyo. Ntabwo mvuze ngo ni abantu njya kuvuga ngo ni abantu n'aba oya, ntabwo ari icyo nshingiraho. Icyo nshingiraho ni refe, indege yaguye mu Rwanda irimo abanyarwanda. Donc u Rwanda rwari rufite abategetsi b'u Rwanda bafite ububasha ubushobozi kompetansi yo kuba bakora amategeko. Aho rero navuze nyine niho bwerekana n'ubwabyo n'ubwigenge bw'ubutabera gusa, ahubwo n'ubwigenge bw'igihugu nabwo wumva ko buri ankoze, wumva ko ni ikibazo kwemera ko ubwabyo igihugu cyemera, si urwo rubanza rwonyine, ukwemera ko ibihugu bituburanishiriza imanza hanze y'igihugu kubera iki n'urukiko rwa Arusha ni kimwe.
n'urukiko rwa Arusha ni kimwe niba barumvaga bafite ubutegetsi bwa Rwanda bufite ubutegetsi koko bafashe ubutegetsi koko kabisa urumva bashobora kuba no turabuje mu Rwanda dufite abacamanza hano muze mwashaka muze n'abacamanza bari hanze abo ngabo bazakora Arusha baza bakorera mu Rwanda ariko mu gihugu cyacu mu gihugu niba mwumva ko ntuzi ariko mu gihugu kujya kwemera ko urukiko rujya hanze kubera iki donc mwumva ko ngaho n'ubwigenge bw'ubutabera gusa mu Rwanda ahubwo n'ubwigenge bw'igihugu kibwa ankoze iki komeye noneho rero kugira ntaribagiwa wavuga urugero rwo mu Bufaransa ntabwo ariko twagombye kureba urugero nta rugero bafite igihugu cy'Ubufaransa nta rugero baduha kubera ko ya system naho ngaho tugomba kubyumvira kubera ko ya system dukoresha turi kurwanya ubungubu twebwe ubungubu ahangaye mvuga ko ntemera ya system ya Repubulika ariko ayikora nyine arikora iwabo nagira nganga ndanyizeho nibutse ko muzakurikire murebe hari n'Abafaransa ubwabo Abafaransa uretse n'iki kibazo cyerekeranye n'indege Ubufaransa bwabo uburyo bwabo ibi tuvuga byerekeranye n'imikorere ya Repubulika batangiye nabo mu Bufaransa kubona ko inzego byerekeranye n'amashyaka ya politiki bari kumeta en cause uburyo amashyaka ya politiki akora muri kwiza media independent muri media zigenga ku buryo nabo bari kwisubiramo bari kubona ko inzego z'ubutegetsi bwazo bibyerekeye n'amashyaka ya politiki ari system bagombye guhindura mutekereze rero kandi ari byo nyine twebwe voilà ariho tubikomoraho Abafaransa n'Ababiligi voilà donc aho ngaho kugira ngo bivuga mu kanya mvuga ko nibyo rwose bivuga nibyo ko natagivuga mu kanya ko n'ubundi nangaha iyi notion ya demokarasi nayo nangaha kandi atagiye nangaha kera igihumbi myaka irenga 2000 bingahe iriho ariko yatagiye mu Bugereki n'ungubu biragaragara ko hari uburyo yagiye ikoreshwa buri gihugu cyera mu muco wacyo ariko biragaragara ko hari faye nyinshi ivuga amanenge menshi ni kugenda igaragaza ku buryo bishobora kuba irimo kugenda isaza bazayivura gute tene ikindi kibazo reka mbere yo gukomeza ikiganiro cyacu twakire umugenzi wacu tugezeho bwana Sekidende Munyabagisha hanyuma tumwakira nayo tumuhe ikaze gusa mu kiganiro cyacu bwana Munyabagisha ntabwo mye ko bwakeye mwaramutse banyu hakurikiye cyo mu Rwanda rwanyu sebahire we mwaramutse Aloyizi mwe mukomere bravo bose mbiseguyeho niseguye no ku bantu tuganira nabo ko nabatendetse nyine nagiye kwitabaro nyine narindi ahandi hantu reka mbyiteho ndabivuge ko ari ubukwe twarimo tureba igikorwa cy'indashyikirwa kuri radiyo Isi n'Ijuru ego byo igikorwa cyo gutangiza umushinga mwarawumvise murabuzi ariko abatwumva ubwo ngubwo nabo babyumve umushinga w'uburuhukiro bw'abacu abantu bose ku buruhukiro tuzashobora kuzajya dushyinguramo abacu bapfuye tutabashije gushyingura ukundi hanyuma buri munyarwanda wese kandi noneho nta no kuvangura icyo ni igikorwa rero nyine ni umushinga umaze igihe umuntu utangira umuntu yibazaga ese muriya bizashoboka ariko mvuyeyo mbonye ukuntu turafite abana b'abasore n'abakobwa n'inkumi bafite mu mutwe bahumutse pe donc barabikora ukajya kubona ukabona uragiye urinjiye ukinjira mu buruhukiro ugahitamo imva ugahitamo indabyo bikaza ukabibona none ukandikaho amazina y'abantu bawe aho mbese nko kuriya kumva mu by'ukuri biba bimeze aho rero niho nagiye na n'ubu umuhango uracyakomeza ariko nagiye nzi ko wenda umurango utari buze gutinda cyane numvaga ko saa saba byarangiye ariko ndakeka ko bakirimo kugeza kuko harimo abantu kandi baraganira ibintu bishimishije ugasanga bishimishije biza bikasanga umuntu mu mutima nahoze mvuga mu kanya dutangiye ibiganiro mvuga nti abanyarwanda tubuze ikintu cyitwa gutekereza icyo kintu urumva ibyo bintu uzanye mu kanya uvuga uti gutekereza kureba kubyaza ubwonko bwawe ukabibyaza ibintu bishya ukabubyaza imiborere mishya y'ibintu ukabyaza ibitekerezo bishya ni ikintu rwose abanyarwanda tubuze cyane tugomba rwose kugira ngo tubahingamo rwose batekereze icyo ni igitekerezo nyine abantu batekereje tekereza ko hano kuri radiyo musagira umwanya wo kugira ngo dukore ibiganiro byihariye
baze baradusobanurire uburyo nyine bikora, uburyo babitekereje, byabajemo n'icyo bagamije, n'icyo mva bizamarira abantu. Tuzabiganiraho mu minsi iri imbere kugira ngo abanyarwanda bamenye ibirimo gukorwa hirya no hino. Ni ndimo mu nshingano nyine za radiyo muri birumvikana. Turashaka rwose kugira ngo badugezeho nyine icyo gitekerezo cyabo, none natwe tugitekerezeho, dufate n'abandi banyarwanda bagitekerezaho, kuko igitekerezo cy'umuntu mu gutuma n'abandi bagitekerezaho nicyo kintu cyo kuko sinavuze mu kanya mbwana wa muntu wavuze ati cogito ergo sum, kuvuga niba udatekereza ntabwo uba uriho rwose. Banyarwanda rwose turekera kuba barukurikira izindi rwose, dutekereze. Karibu rero mu kiganiro twamaze kuganira na Musomesha. Sinzi aho dusangiye tuganira nyine atambwira byerekeranye n'ubutabera mu Rwanda ko bukora muri kano kanya. Yari amaze kuvuga ko rwose budahuje n'umuco wacu n'umwimerere wacu w'Abanyarwanda. Nyine agenda atanga ingero zifatika zigaragaza nyine kuko ubutabera budahuje nuko twagombye kuba dukora. Ndagira ngo musubize ijambo akomeze, noneho nawe nujya kugira ikibazo mu maza cyangwa mushaka kungikanya, ko nzi ko ahangaha ko muri kwinginga muri ntera hamwe, hanyuma muze kugira mukimufatanya. Bwana Leta musubize ijambo mbere yuko akomeza, nagira ngo rwose nanjye ninjiye ntabwo narabashije kubakurikira mugitangira, kuko nabibonye ko ndi bukererwe, ariko sinari kubasha gukurikira ku ruhande kandi ndi mu wundi muhango. Ariko aho ninjiriye numvise mutanga zirangero, aho yavuga ati biriya bintu byarusha byabaye kugira ngo amahano abe mu Rwanda, hanyuma bajye guca imanza, bajye kuzicira izo manza zabo, bajye kuzicira hanze. Ni n'agasuzuguro, ni agasuzuguro rwose. Ngewe nababwira abantu batwumva yuko ntabwo bigomba kurangirira hariya. Nta kuvuga ngo arusha ngo baciye imanza, arusha bakoze akazi ko kudutegurira ibizakenerwa bimwe na bimwe, kugira ngo twebwe tuzikorere ubutungane bwacu. Noneho biriya mwavuga rero nanone biriya bya nije uvuga wese Celestine urimo uvuga ibyiriya ndege, narigize ubwoba ku bushize twajyanye ikiganiro nawe kuri radiyo Urumuri. Nari nababwiye ngo ngewe mudamenye mutamfatisha, ntabwo nshaka kujya kuburana aka kanya. Narigize ngo noneho wangambanire nuko utari seriye, kuko uramwambi wawe utahana indege rwose, nyamara warayikubise. Noneho rero ubwo nabyo ni icyo ni cya kimwe, kuko nabyo Aloyize yabisobanuye. Ntabwo byumvikana njye na n'ubu ntabwo mbyumva ko Abanyarwanda bahora biteze, bumva ipari ngo habaye ibintu, ugasanga barikanira ku bintu by'ipari, ugasanga ngo umucamanza wo hanze ngo avoka uyu n'uyu wo muri Canada ngo yavuze ibi. Ariko tuzumva ryari ko ibyo bintu by'abo bantu bo hanze nta kintu gishobora kubavamo kisima kiza gutwubaka? Nta na kimwe abo bantu nta na kimwe baza baje gutwubaka. Tugomba kwishakira nk'uko wabivugaga, tukitekerereza, tukiga gutekereza natwe ubwacu. Tudashoboye gutekereza ubwo nyine tubinka nyine niyo nyine tukaba indogobe, bajya baduha ibyatsi turisha. Ariko rero njye nemeza yuko tutari inka, tugomba kwiga gutekereza. Izo manza zo hanze bazazikora. Mw'ibi bihugu nta gihugu ndumva cyishimira ko umunyagihugu wabo acibwa imanza mu kindi gihugu. Ntibabyemera, baravuga barahanyaza. Uregereza ko bibibuza ahubwo nka Amerika nta munyamerika wemerewe gucibwa urubanza n'ikindi gihugu. Ziriya mpuzamahanga ntazo uzajyamo, kuko ntushobora gutanga umunyamerika wacu ngo ajye kubana n'ahandi. Icyo kintu rero kirakomeye. Nagira ngo nkunganire, kubera ko hari ikintu uvuze gikomeye. Nibuka ikiganiro maze iminsi numva, hari umuntu nsiga maze iminsi nkurikirana, kandi ntabwo ari wenyine, hari n'abandi bantu bari gutekereza. Abantu benshi bari gutekereza bati nyamara Abanyafurika ni umwanya kugira ngo mukanguke. Namwe kandi twe turi Abanyafurika, Abanyarwanda cyane cyane. Nko mu kiganiro numvaga mu kanya yavuga ati, amaze mvuga mu Gifaransa mufashe gushyira mu Kinyarwanda, yavuga ati lorsque vous parvenez à convaincre un homme qu'il est inférieur et que vous le convainquez qu'il est inférieur, vous n'avez pas besoin vous n'avez pas besoin de le forcer qu'il se sente inférieur.
parce que c'est fini. Il le sait. Il est convaincu qu'il est inférieur. Le fait que tout le monde turira irubunda rukana turira ngo ubufaransa ngo bwafunze dosiye y'indege ngo arusha haraturenganyije ngo barusha ntacyo yakoze dukumva bibaye ikintu tuganiraho aho kugira ngo tuganire ariko ubundi koko aba bantu nyarwanda bacu bahinda kujya ni na Amerika byo gutanga amamiliyoni n'amamiliyoni y'amafaranga kugira ngo abanyarwanda baburane kuki tutakora nk'ibyo muri Afrika du Sud bakoze bicaye hasi yabo kabiburana n'urugero ntanze bene ayo sicyaje twiki tutatekereza ikintu cyacu gishya kubera iki impamvu nuko abazungu bamaze kutwumvisa bamaze nuzo konvega nuzo mu inferieur awe bamaze kubitwumvisha mu bukoroni mu padiri mu binyumvire y'idini mu Imana ya Israeli turimba nayo mu Kristo mu Gatolika Imana yego nagibaho Imana ya Israeli Imana ya Abraham Imana ya Yakobo abapadiri bambabarire n'abarokore bambabarire ariko icyo gikorwa wita Celestine ils nous ont tellement convaincus que turi inférieur ya donc voilà bamaze kudusobanurira barabitwemeza bitiye mu mutwe yacu ko tuciye munsi yabo ku buryo akantu ko dukenera turajya kubaririra turajya babwira indege ko muvuze rwose ko ntawayihanuye kandi tubizi ko bayihanuye none se ko abantu barusha bamaze bafunze mukamuyaye muri Mali muri Mali harya bo bakaba babiri muri Niger kwemo kubirukana turagenda gutufara donc uramaze kutubwira ko yamaze kutwumvira mutwe yacu twumva ko duciye munsi ye ntaga gikeneye ko tujya kujya ahubwo turijyana kumuririra turijyana kujya kumutakira kumworogera dore none mpereza abantu bawe kubafungira iwanjye nubwo abanjye bose abaheze hanze ntashobora kubacyura ariko aho uzumva udakeneye bose ibihumva ari imyanda iwawe banyohereze mbafate iwanjye noneho unyere miliyoni rero niko turibuka mu kanya kadoze kugira ariko iki kintu kivuze nibuka uriya mugabo witwa Arefu kandi wazira umva rwose isoni rwose utegeza rwose ijambo rya banyabanyije tuba turyambuye mu musomesha cyangwa oya nta kibazo hose rero umyabagisha nafashe ijambo rwose nyibutse ibuye oya nta kibazo rwose umyabagisha komeza mwari mugeze ngo oya washaka komereza aho ngaho kubyerekeranye n'ubutabera n'ubucamanza bw'inze le tribunal international n'izi nkiko zo hanze sibyo hera ngaho nyine aho ngaho se navuze ugira icyo wongeraho nawe ugira icyo uvugaho byerekeranye n'ivyo nkiko kuvuga ngo twitamaza Faransa ngo twitabaze ngo Arusha ngo tuguranishirize ibyo hera aho ngaho rwose w'inyuma tujye mu gihugu hagati nyuma tuza kugera kuri indi ngingo reba rwose ugize neza ukunshyira ku murongo kuko nabundi buriya nari guhita nsimbuka urabona twaheraga ngaho ndibuka urabona muri ibi bihugu umuntu ajya cyaka bakoze icyaha nk'ahantu hepfo muri etaje bakamufata bakamufunga kuko icyaha gikoreye muri etaje bavuga ati icyaha gikoreye ku butaka bwacu turagucira urubanza dukurikije twebwe amategeko yacu twishyiriyeho Canada ikareba ikajya kunegositi uwo muntu natwe dufite amategeko uwo muntu ni muduhe tumucire urubanza hano iwacu cyangwa se mu mucire urubanza ariko noneho aze guhanirwa iwacu igifungo cye aze kugikorera iwacu hari igituma batekereza gutyo hari ikintu gituma batekereza gutyo igituma batekereza gutyo ni uko bo batekereza igihugu cyabo mbere na mbere bakaba bazi ko kandi igihugu ni icy'abantu babo noneho ni ukuvuga ngo umuntu wabo aho aguye nubwo yaba ari umunyacyaha bagerageza kumuba hafi bakamugarura imuhira yaba yapfuye bakamugarura yaba ari muzima arwaye bakaza kumwivurira ntago bamutererana muri Afurika rero wagira ngo ntabwo turumva igihugu cyari none ugasanga amategeko mbere na mbere nk'uko twabivugaga usanga tugenda ngo ku mategeko ngo twigishijwe n'abo banyamahanga nibo bayanditse bakaza
noneho natwe tukandukura tukavuga ngo turafite amategeko tukaba tuzabigarukaho ibyo by'inzego z'ubutegetsi by'inzego z'ubucamanza ubucamanza tukajyaho tugafata ibyo ahandi tukaza tugakoporora tugashyira aho ngaho tutabyumva tutumva l'esprit yabyo tutumva umutima wabyo tutawumva noneho ugasanga rero ibyo abanyamahanga bakora ni uko twebwe turi ntabwo twumvikana mu by'ukuri ariko nyamara ugasanga mu mvugo tukaba turi abahanga nabo ugasanga ibintu turabivuga kimwe ariko ntabwo tubitekereza kimwe ntabwo tuvuga bimwe none bigatuma rero iyo habaye nk'akantu twebwe tuba twumva ko ngo kubera ko aya mategeko za nyandiko za ntekerezo ariho tubivana aribo tubikomozaho tukumva ko aribo bashobora kubikora neza kuturusha ubu ugasanga buri gihe rero tugenda tubagana none uko tubagana nabo iyo babona tubagana ibyo bavugaga Celestine iyo babona tubagana babona turi cipu nyine ubona ko turi ibintuza turi ibitebo byo kuyora ivu bakabona natwe tukumva ko tugahora tubarebera hejuru nabo bakaturebera hasi ugasanga n'umuntu uza n'imbwa y'imbwebwe hariya kubera yuko ngo ufite uruhu rwera yakubona ati he umwirabura akajya akikubita hasi ati ibintu nk'ibyo noneho ni ikintu gikomeye tugomba kuva mu ruhu turimo mu ruhu rw'abirabura dufite tukaruvamo tukinjira mu ruhu rw'abantu abantu rero baratekereza tukajya iwacu tukitekerereza ibi bintu ukuntu twandika dufata ayo mategeko dufata amategeko tukavuga ngo uko ngo abanyaburaya babikora ngo natwe niko tugiye kubikora oya tugatangira ibyacu tugashobora mu mizi yacu tukikorera ibyacu bibe bifite amafuti bibe bitagororotse ariko ari ibyacu noneho ku buryo nawe muzungu naza akaza bizamo atangiye kuzamo nawe nta kintu azumva ntacyo azumva nawe azajyamo abo munyamahanga ntabwo azaza ari umu expert nazi icyo gihe tuzaba tumuri hejuru natwe kuko turi mu bintu byacu tubyandika mu kinyarwanda cyacu tutabyandika mu bifaransa bye turabyandika mu gifaransa cye akaba arakiturusha igifaransa tutazi ugasanga buri kanya turagombera dictionnaire yanditswe n'aba muzungu ngo kugira ngo twumve ibyo turimo twandika ugasanga wowe bya amategeko mwanditse mu bifaransa cyangwa mu byongereza niyo munaganira ntimushobora kubyumva kuko ibintu bihishe muri ayo magambo ntabwo ari ayanyu ntabwo ari ibyanyu ntiwakubaza ati ese buriya muri ririya tegeko kuki batangira kuriya hari imirimo kandi ukitwa ngo umuntu ngo yarize ngo yaraminuje yagize ngo nguko bimeze twigisha ibintu ngo bya kera nkigisha muri Afurika nkiriyo nigisha muri Afurika iyo nigisha nka comptabilité ibintu byose nabishyiraga mu ntoki mu rurimi ndimo nigisha ibuka nko muri Kongo rwose amakuru nayashyinduraga mu ntuza muri munukutuba aho kuvuga ngo konte nkivugira agatebo mu ntuza mu rurimi rwabo n'ikibumburu wavuga kibumburu abantu bakumva ibyo ari byo niyo uvuze agatebo cyangwa agaseke aho kujya kuvuga ngo konte iyo konte ni iki konte se ni iki konte se za gatebo si ikintu ubariramo nese kuki tutabifata ngo tubishyire mu ntuza natwe bibi byacu yego hari ibintu intekerezo ariko none intekerezo tuyigira iyacu nk'ibyo rero nitugaruka mu butabera reba ibintu twagira gute se igihe tugomba kubanza tugatekereza icyaha ni iki noneho tukamenya ubutungane turi buze gukora nyuma ubwarimo kuko tuzi icyaha icyo ari cyo ariko icyaha ni icyaha ntabwo ari uko bavuze ngo ntuzibe ntuzasambane ntuzice ntuzajyewe hari ikintu gituma icyaha kiba icyaha ntabwo icyaha kiba icyaha kubera ko byanditse hari amategeko avuga ngo ntugakore gutya ngo nukora gutya uzahana ibyo bintu byo guhanwa ngewe ntabwo mbyumva rwose nta nubwo nta muntu uzansobanurira ibintu byo guhana akamaro kabyo aravuga mu kinyarwanda ngo inkoni ivuna igufa ntabwo ivuna ingeso noneho wagira ngo wari wabyumvise mu kandi twaganira ku byerekeye gacaca tuvuga tuti gacaca intego ya mbere ya gacaca ntabwo byari uguhana
byari ugukiranura abantu kugira ngo kubakiranura abantu bari mu madidani batumvikanaho umugabo n'umugore barimo gushwana umuntu babeshya ngo umurarengeye undi bamwibiye inka yamuye igitokeze gute batarimo kumvikana bakaza kubakiranura bagamije kubunga icyambere cy'abigamije bakamubwira ubuzima bugakomeza ntawe ugiye mu nyuru ntawe ugiye mu nyuru ntawe ugiye ubuzima bugomba gukomeza ni gukiranura abantu ni ikintu gikomeye rwose ndumva nawe wagira bavuga ngo reka tujye kubakiza tubakize kubakiza rwose umva kubakiza muri amasoro byombi ari ukira wari mu kibi nyine ugakira wari urwaye indwara ugakira ukajya ukavaho ukajya heza harimo n'ikintu cyo kuvura urumva ko harimo n'ikintu cyo kuvura bari mu bintu bibombi tujye kuba mu bintu bari barimo bazamuke bajye mu byiza bahisemo yabaga afite igisobanuro nyine bifatika byumvikana koko batagamije guhana ntabwo tujye kubacira urubanza reka da tujye kubacira urubanza no tugiye kubakiza tujye kubakiranura tugiye kukiranura gukiza twavuze kugerekera n'ijambo umunyabagisitari ikiru bakamuca ikiru inzoga y'abagabo bakanywa inzoga bakiyunga bagaseka ubuzima bugakomeza ngibyo rwose byo gufungwa byari birimo rwose ko abantu baba bagamije gufasha abantu gukomeza mu buzima bakabana abantu bakabana bakumvikana gereza ya mbere avuga yubatswe n'umuzungu iradize muri za taranti bubatse batangiye gufunga abantu ubundi nta gereza zabagaho hanyuma ugasanga izo gereza zibaye institution zirinjiwe ziremewe bihawe umugisha abanyarwanda none ugasanga abaturage ni abantu bize babizanye babibatuyeho abagerageje kuvuga bati reka tubyite ko ari aho tugororera abantu ariko se ugororera abantu imbere mu ntuzi ubafunze ubavanye mu bantu gute mbwira ukuntu wagorora abantu wabavanye mu bantu kugira ngo bazajya kuba ahantu mu myobo baba bonyine batabana n'abantu ntabwo bibaho nka hano ndeba hano muri Canada cyane reka kabaya kamasaha yo ntago ahagaze arimo aragenda kandi dufite nigo turi buganireho sinzi niba rero bwanarizi uretse gatoya ndangiza kangaka nabona ukundira uko ukagira komeza hano muri Canada umuntu bamukatira igifungo kubera iki bamufunga kugira ngo mbere na mbere kuko bavuga ngo aho yakoreye icyaha abantu bararakaye bashobora kuzana bo gushaka kumwihimuraho gushaka kwihorera kuko abantu ni abantu ibyo nubwo wagira abantu wabigishije babagize gute ariko abantu ni abantu iyo umuntu mukubise urushyi nawe ashobora kuza gushaka kugukubita urushyi premier ministre hano Jean Chrétien rimwe hari umuntu umuturage yaje amutera intuza navuga ngo amagi hano mu maso premier ministre cyamusimbukira amufata mu ngoto abazaza security be bagorwa no kumufata nyine kugira ngo bamumetirize bamubuze kuniga uwo muhungu wari ugize ntabwo ari kimwe na biriya byo mu Bufaransa ntuza Macron umugabo yamukubise urushyi hanyuma rero Macron akaviramo ubusa akaviramo hano ho ibyo ngibyo rwose premier ministre ni umuntu umukubita urushyi nawe arugukubite noneho hasigaye abanyamategeko bajya kureba ukuntu bagora gusa ariko ikintu hano umuntu bamucira urubanza bamara kumucira urubanza kugira ngo mbese abaturage bataza kuza wenda kumwihimura bakajyana ahantu bamushyira muri security noneho bamushyize muri security ni no kugira ngo nawe agire lota yo gutekereza agire igihe cyo gutekereza ku cyo yakoze mbese nkaho arimo abitekerezeho muri we ariko icyo gihe ntabwo ntikirenga 1/6 urumva niba umuntu bamukatiye amezi 6 amaramo ukwezi kumwe noneho bakabaza abantu hahandi yakoreye icyaha batese uyu muntu tumurekuye akagaruka hari ikibazo hari igihe rero noneho bakamubaza batese tukurekuye ugasubira mu buzima hari ikibazo urumva utagaruka mu buzima neza noneho icyo gihe bagashyiraho ingamba zo kugira ngo bamusubize mu buzima
hari igihe rero naho handi yakora icyaha bamwangira bakavuga ntabwo mu munyururu ariko amategeko akaba avuga ngo kimwe cya gatandatu twabonye ko ari umuntu urimo wasubije ubwenge umutima wagarutse ibuntu icyo gihe bamujyana mu wundi mujyi noneho ariko bakamuha aho bamujyanye hose baba bamuha abantu bamukurikira kugira ngo bamufashe kongera rwose kwiyubakamo umuntu ikindi gihe cy'amezi nkangahe ntabwo agombera kurangiza aya mezi 6 mu bucamanza yamukatiye urumva ni ikintu cyo kuvuga ngo tugarure umuntu tumwubake mu bantu nicyo ngicyo none iki nanone nashaka kuvuga kuri iyi ngingo nuko mu bintu by'ubutabera iwacu reba nk'ubu sinzi ibirenge ngo bageze nk'ubu ibintu byo mu Rwanda akenshi umuntu arapfa yapfa abantu bose bakavuga ngo kanaka yapfuye bakazana n'amafoto y'umuntu wapfuye ibinyamakuru byose akaba ukasanga amaso yose tuyahanze wa muntu wapfuye cyangwa wakubiswe cyangwa wakorewe ibibi niwe duhanga amaso noneho tugatangira kuvuga ngo ese mama yazize iki urumva amaso turacyayari kuri wa muntu yazize iki yapfuye yazize iki tukajya gushaka ngo ibintu gusobanura ibyo yazize ko yaririmbye indirimbo igisobanuro cy'urupfu ubwo tubonye tuhanze amaso indirimbo twabonye umuntu wapfuye yazize iki tugiye kureba indirimbo hagati aho ngaho murumva nta hantu twagombaga kuba twarebye tutarimo tureba uwamwishe yataka yasigaye inyuma ntabwo mu ibyo byose tuvuga ntabwo twiye duhindukira ngo turebe uwamwishe uwo ari we ngo tunibaze uwo ari we ntitumuvuga dukomeza kwibuka tukibuka wa wundi wapfuye ariko ntabwo tuvuga ngo yishwe nande ari ikintu tugomba guhinduramo tugahindura tukavuga ko aho kuvuga ngo kanaka yapfuye no kanaka yishe kanaka hari umuntu wishe kanaka FPR yishe abantu FPR yakubise umudaso yakubise nicyo kintu kigomba kuba aho kuvuga ngo umuntu yakubiswe n'umudaso oya uwabikoze niwe gomba nicyo aho ngaho niho tugomba kumurika ahantu uri wazamura igikomeye rero bwana Sekidende ni inyigo komeye narakoze ibiganiro nka 3 n'umuntu witwa Lorien Zimana avuga ati nyamara burya umuntu ujya kwica undi ndetse ntabwo yamaze gupfa mbere y'uwo ngo wagiye kwica ati rero kugira ngo ujye kwita wibuke twabukora ikiganiro cyerekeranye no kwibuka twiyubaka ati kugira ngo ujye kwibuka abantu bapfuye rwose cyane turi mu kwa 4 turimo turibuka abantu bazize jenoside yakorewe abatutsi maze ngiye buri gihe nongeraho n'abandi bazize ubundi butari jenoside ariko ukajya ukazirikana gusa abantu bishwe na jenoside ntugerekana na gatoya ugenera gutekereza ku bantu babishe ngo ndetse nabushyiraho ingamba zifatika zigamije kubavana mu rupfu barimo bapfuye bahagaze ubagarure mu buzima ubavane ibuzimu barimo bakiri buzima ubavane mu rupfu bakiri mu buzima ubavane ibuzimu bakiri ibuntu ndakurahiye ubu urimo wubakira ku musenyi nayo mpamvu nyine ubona muri kano kanya nyine ingamba zirimo gushyirwa imbaraga nyinshi ntekereza ko zishyirwa mu kwibuka akababaro kabapfushije abapfuye tukabatekereza ndetse abasigaye barasoje ukazanga nk'abarokotse ugasanga ahubwo barimo barahabwa kurushaho buri gihe imyaka 28 ugasanga birasa nk'aho bikiri bishyashya birasa nk'aho ari ibikomerera kijeje amaraso ni ukubera ko nta kintu kirakorwa gifatika guverinoma kigamije kugira ngo abantu bashobora kwiyunga mu gihe mubona buri gihe inka zitemwa buri gihe muri kino kwezi ukubona barabishyize inka bakayitema ahantu cyereko pari ugasanga bashyize ku mugaragaro rwose kugira ngo abantu bose bagire ikintu byo guhamuka no kugira gute aricyo mukigamijwe ukabona kubaza uburyo eba yatemwe ko byagenze bagafata umuntu akavuga ngo yari wayitemye ariko hagati aho ngo abantu bicwa buri munsi bo nkunganire uvuze akantu keza umbabariranye uce mu ijambo rwose ntaza kuza kukibagirwa dore amazenda y'abasaza bon
urumva ibyo uvuze ikibi aho ikibitera urazi ibaze ko kwa kundi turangamira la victime uwagize turahindukira noneho ugasanga kubera ko tureba uwishwe tureba uwagiriwe nabi tukajya kwaka gushakira ubutabera ku wabimukoreye kuko we twamwibagiye tutamureba tutanamuvuga ugasanga turimo turashaka ubutabera ubutungane turabushakira ngo turashakira ubutabera kuwa uwishe wa muntu akaba ariwe tujya kugushakira ariko iyo aba twabanje kumureba ariwe tureba icyo gihe mu kujya gushaka ubutabera tuba twamaze kubona yuko tudashobora kujya gushakira ubutabera kuri uriya muntu kuko niwe arakekwa kuba cyangwa se niwe wishe umuntu noneho rero aho ni ahantu Laurent yabivuze ukuri yego kujya kuzura umwicanyi cyane cyane iyo umwicanyi noneho ari ubutegetsi hari n'igihe biba ngombwa yuko ubanza guhindura ubwo butegetsi ugashyiraho uburi buzima ubutegetsi bw'abantu bazima kugira ngo uzabone kujya gushaka bwa butabera bwa butungane kuko ubwo butungane ntushobora kububonera ku bicanyi ibyo ntibishoboka kandi nawe ntushobora kubona ko ari abicanyi utabamuritse utahindukiye ngo ubarebe mbere yo kureba mbere yo kujya kurira ntuzi noneho ibyo kwibuka rero bikomeza kunanirana nk'uko wabivugaga kubera iki kubera icyo kintu cy'uko duhora tureba turangamiye gusa abishwe mu mwuka bapfuye burundu aho kureba abapfuye bahagaze aho kureba abapfuye bahagaze bakora ayo mahano kandi bakora amahano sinzi rero bwana Aloys Musomesha niwe wari ufite iyo ngingo batangiye kuganira ku byerekeye ubutabera sinzi hari n'ikindi ngingo yindi wayivugaho kugira ngo tujye ku ngingo ya kabiri ikindi navuga narangiza kuri iyo ngingo ni nk'uko mu kanya tugeze kuvuga ko dusanga turangarira abanyamahanga cyangwa se tuvuge nk'iriya miryango irengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu z'abanyamahanga ubwo ngiye kukivugaho kubera ko nyine dukunze kubikoresha cyane ugasanga abantu turandikira izo imiryango mpuzamahanga irengera uburenganzira bw'ikiremwamuntu ngo iturenganure ituvuganire iturenganure bintu rwose ugasanga tugenda kandi abo bantu dusaba ngo yo kwandika imiryango mpuzamahanga turenganure ngo tubwirire abategetsi b'i Kigali bareke n'inzego z'ubutabera zikore neza kandi abo ngabo babifitemo inyungu ko bikomera gutyo kubera ko nyine uburyo dufite bwo kuyobora igihugu ari ubwabo ntacyo babikora biyerurutso ariko mu by'ukuri ntabwo bashaka ko bihinduka ntibashaka ko bihinduka ingero tuba zifite ubu ngubu tuba zifite ntabwo njya kudutanga aha ngaha ariko mu kanya wenda tubaza kubivuga mu kiganiro mu gice cy'ikiganiro gikurikiraho ntabwo bashaka ko bihinduka ntibashaka ko ubwo butegetsi dufite n'uburyo izo nzego badushyiriyeho twazihinduka tukabona gakondo ntabwo bashobora kumva ko nk'ubu twibigana tuvuga aha ngaha ahubwo nuko tubivuga mu kinyarwanda batumva ariko wenda bafite ababasemurira ariko ubundi tubivuze mu gifaransa bakabyumva ndakurahiye ntabwo babyishimira na batumva kuko dushaka gakondo bo bashaka nyine kumenyesha ko uriya ibyo uvuze nibivuga n'ukuri nuko nubwo natwe benda tubikurikira ariko ndabwira ko uriya arefukana avuga mu kanya narimo mvugira iriya nteruro ye afite uburyo yashyize nuza mu murongo we kuri Facebook ntabwo Facebook iramwemerera gutangaza inuza kuri Facebook mutekereze wavuga ati umuntu imbere arimo kuvuga ndetse na YouTube ye nayo igenda igira ibibazo bikomeye cyane ku buryo kandi maravuga ibintu muri Afurika wese yibonamo ikibazo nawe ugere kiri ayo marakangura nyine abanyarwanda kugira ngo bakanguke bibohore bigobotore nyine iyo ngo y'abazungu urakoze rwose abantu rwose urangirije nta nakomeye cyane kuko kugira ngo urugero bite ndangiza aho ngaho urugero bigeze kunkora mu mutwe umwaka ushize igihe
igihe bavugaga ko hagiye kuba inama ya CHOGM mu Rwanda hari noneho hakabaho imiryango mpuzamahanga ya droit de l'homme irenga 40 ngire ngo yanditse ku kibazo cya Kizito bavuga ngo hakwiye gukorwa nketi ku kibazo. Muri iyo miryango yose nta muryango n'umwe w'abanyarwanda wari imiryango yenyine ngo irenga 40 yanditse ivuga ko ishaka ngo ingwa nketi ngo kurupfu rwa Kizito Mihigo, ariko muri iyo miryango nta muryango n'umwe bigeze bashaka nibura w'abanyarwanda ngo bakorane muri bari abanyamahanga gusa. Ibyo bintu wabyumva ute? Erega ubwonko bwa simje vuga ngo bwarayazeme bwarozwe neza urumva ko mu by'ukuri urumva ko abantu bashakaga ikiza cy'abanyarwanda ntibashaka ntuza kubutabera u Rwanda, ariko ntibagire umuryango w'abanyarwanda bavuga bati dukorane dukora iki gikorwa. Sinzi niyo initiative abantu yari turutse, ariko urumva ko ntabwo wavuga ko bashaka ko ibintu by'iwacu bihinduka, ibyerekeye n'inzego z'ubutegetsi zahinduka nk'uko tubivuga, kubera ko nyine nizo bashaka kuzakora, kuko nizo badutegekeramo ubu ngubu, nizo badutegekeramo mu buryo ntuza, nizo badukoreramo neokolonise bakoresha batugira. Ntabwo rero aho ngaho niho abanyarwanda tugomba gukangukira ibyo kwirirwa twandikira abo bazungu n'abanyamahanga n'abandi n'abanyafurika abategetsi b'abanyafurika bigomba mu bindi bihugu ngo inzego imiryango mpuzamahanga ngo nizahindura iby'iwacu. Ibyo babyibagirwe ko abanyarwanda tugomba gukangukira ubwacu twari uko tubigenda. Nicyo narangizaho muri iki gice cy'ikiganiro. Ndabashimiye. Nakoze rwose nako nongera nsoza nibuka yumva ya nteruro ya Alain Foucault avuga ati lorsque vous parvenez à convaincre un homme qu'il est inférieur ou qu'il est un sous-homme, vous n'avez pas besoin de le forcer à se sentir inférieur parce que il est un sous-homme justement. Ntabwo tugikeneye ko abazungu batubwira ngo bitwibutsa bamaze kudukonvenka twumva ko turi wo guturibokwa yamaze kubyemera uburi wenyine nimba nyine yacu yose ni irimera byerekana nta kundi byagenda. Ndagira ngo rero tutagende ingingo ya kabiri mbaze kugira ngo ntume abantu wenda badukurikiye bata nk'utuzi cyangwa kirimo transition nyine hagati y'ingingo zombi, kandi namuganye ntume mwakiraho akarahuri mwakaruri k'amazi. Ndagira ngo mbashyira akaririmbo mfite mu kugira Radio Urumuri, akaririmbo ka Kizito Mihigo Jitoma, akayemo karirimba Kizito Mihigo Jitoma kavuga ko nawe yahowe Imana. Na akaririmbo kahimbwe n'umuhanzi wacu Byumvuhore Jean Baptiste. Nawe wahowe Imana, nawe waramuhowe Mungu, Jean Baptiste Byumvuhore. Twibutse ingoma y'amanga nibwo bashumitse abemera Imana, abagendana ikibondo Kizito, none nawe ugiye ukiri umujene. Yosefu Mukasana Kiwanuka, Kawandereya na Karori Rwanga, Kiringwayo Kabuka na Gonza, nawe nabo bazize ukwemera guhanitse. Wabahaye urugero ababyiruka, wadukinginga ababemera Imana, watubereye inyenyeri nziza mu bafite inyota yo kwinjira ijuru. Waragiye
murengera ijambo murikwirakwiza hose no mu byaro mu mashuri no mu magereza cyane uti imbabazi n'ubwiyunge nyabwo wizeye Imana ubishyiramo akarusho bigutera ubutwari biguhesha imigisha ahasigaye ni rurema bintu ahasigaye n'ahacu natwe uri ntwari nyayo uri rugero rwiza rwo mu banyarwanda mu mahanga yose mu madini yose ahasigaye no kugutagatifuza tukagera ikirenge mu cyawe yatabarutse akiri ikibondo ndavuga umukiza wacu twese nuko yashyize imbere uwamutumye ubuzima bwe wabwishushanyijeho nuko yamye agira ati babarira niko nawe wadutoje imbabazi nuko yashimangiraga urukundo niko nawe wiririmbira ubwiyunge wizeye Imana ubishyiramo akarusho bigutera ubutwari biguhesha imigisha ahasigaye ni rurema bintu ahasigaye n'ahacu natwe uri ntwari nyayo uri rugero rwiza rwo mu banyarwanda mu mahanga yose mu madini yose ahasigaye no kugutagatifuza tukagera ikirenge mu cyawe yazamutse i Yeruzalemu niko nawe wajyanywe i Nyarugenge ibisigaye ukabishinga Imana kuko umuhanuzi wese apfira mu murwa kubaranga imbere y'abafarisayo bashinja yarabambwa azira ibyaha byacu niko nawe wishinja ibyaha utakoze wizeye Imana ubishyiramo akarusho bigutera ubutwari biguhesha imigisha ahasigaye ni rurema bintu
ahasigaye nahacu natwe uri ntwari nyayo uri rugero rwiza rwo mu banyarwanda mu mahanga yose mu madini yose ahasigaye no kugutagatifuza tukagera ikirenge mu cyawe ngo yagendereraga bazakayo nawe wagendaga mu magereza uko yavugaga se wamutumye nawe ntiwahwemye kumuririmbira uko bamwishe bakumva biheze rye rikamamara cyane niko wishwe bagira ngo uzazima none izina ryawe ryahawe ikamba wizeye Imana ubishyiramo akarusho bigutera ubutwari biguhesha imigisha ahasigaye nirurema bintu ahasigaye nahacu natwe uri ntwari nyayo uri rugero rwiza rwo mu banyarwanda mu mahanga yose mu madini yose ahasigaye no kugutagatifuza tukagera ikirenge mu cyawe wageraga mu makuba hari benshi baguteye umugongo hari benshi badutoje urwango nk'ukuririmba uzabubabarire kuko dufite intege nkeya nyamara dukunda Imana ndetse cyane biratwibutsa inkoko yabikaga ese ati ntawe uriya muntu muzi wizeye Imana ubishyiramo akarusho bigutera ubutwari biguhesha imigisha ahasigaye nirurema bintu ahasigaye nahacu natwe uri ntwari nyayo uri rugero rwiza rwo mu banyarwanda mu mahanga yose mu madini yose ahasigaye no kugutagatifuza tukagera ikirenge mu cyawe birasanzwe iyo ugeze mu kaga birasanzwe ko
dutinya kugusura ndetse inganzo yawe ihabwa akato nyamara tunyotewe kwinjira ijuru urabizi ko kuvurya munsi mapingu uvuga yuko uri umwanzi wabonye ko yari ikinamico ariko tukirinda kubyasasa wizeye Imana ubishyiramo akarusho igutera ubutwari iguhesha imigisha ahasigaye ni ruremabiri ahasigaye n'ahacu natwe uri ntwari nyayo uri rugero rwiza nko mu banyarwanda mu mahanga yose mu madini yose ahasigaye ni ukugutagatifuza tukagera ikirenge